Bakunzi b'ikinamico kuri Radio Salus iriba performing art uyu munsi yabateguriye umukino witwa ibanga ryo gusenga mukurikira umukino Nabwo mwi ye kujya niganyira nibazu kweshonza bamerewe gisubi karame mama Tumvuri mwukuri no mukazi. Erega amasengesho yacu ntasanzwe. Na iminsi yo itatu. Kuwa kane, kuwa gatano no kuwa gatandatu. Ee, kuse muzayasoza sangahe. Kera ko tuba tudaherukana, tuzasoza nka saa 11 tuze kuruhuka. Hanyuma, kugira ngo nyine ku cyumweru tuzaterane tumeze neza. Yewe, nakutagize rwose ndabona wanakoze. Hei, nafuze, naharuye, usanze ndi no gukura. Bona hari igisigaye se mama? Oya, gusa hasigaye ikintu kimwe. Kimwe? Ikese kandi. Aha, si icyo ugomba gukora mwana wa? Nijye kireba. Ntiwazagikora nahari se mama? Kugera ku cyumweru harimo iminsi myinshi pe. Aha, icyo ngomba kukubwira. Burya hari icyo utazi. Ibyo ntazi byo ni byinshi ahubwo nuko mbona usa n'ubabaye ewe mwana wa kubabara byo ni ngombwa awe ma umeze neza ewe nari ninaniriwe reka mbe nicayeho hari icyo mba nibutse mwana wanjye mama karame mwana wa inkuru zibabaje zindinde mbanze nivire mu masengesho rwose kandi nshaka kujyayo mbikubwiye Uragira ngo nzayitangemo icyifuzo cyo gusengerwa se mama? Oya. Ahubwo kiratuma nshima Imana cyane. Inkuru ibabaje itume nshima Imana? Simbyumva pe. Mwana wa. Ndakumva. Ahubwo icyo iruhande rwanjye hatagira n'utwumva. Nguteze yombi mubyeyi. Mwana wa. Karame mama. Nyitegereza. Yego. Uzi icyo gisubizo bivuga? Nzi ko igisubizo kiboneka habanje ikibazo. Ubivuze neza rwose. Waje uri igisubizo cy'ikibazo. Byagenze gute? Nagutwise amezi 12 kandi ndabona nayitwaye nyuma y'imyaka 3 yose maze gushaka. Ye? Hashize umwaka narasama. Nasenze Imana nuko umukozi wayo aza kudusura. Takumva. Ubwo nyine amaze kuza yavuze ko yatumwe ku muntu wabuze urubyaro ariko nawe yakozeho takumva mama ese mwana wa karame mama inkuru za Sara Hana na Esteri wabuze ibyo ndasize cyane ese nizo zamfashaga muri ibyo bihe byose nanyuzemo mwana we noneho mwana wa takumva mama uzabanze usome izo nkuru Bata nifuriza ibyiza nibyo bagiye bankorera nzabikubwira ubutaha mama nzashaka ikindi gihe tuganire mbere yuko nsubira ku ishuri Haleluya Amen Haleluya Amen Haleluya Amen Reka rero umwanya ukurikiyeho tuye igisubizo akomeza twigishe. Arakoze cyane rwibutso kuba mu mwanya. Reka mbere yuko twumva ijambo ry'Imana tubanze turimba akarimbo gato katwinjize mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Ni muri Yesu nzibera. Ni muri Yesu nzaruhukira. Sanzari we mwamutanga mahoro Ni muri Yesu nzaruhukira Haleluya Amen Haleluya Amen Haleluya Amen Reka dusome muri Esteri igice cya kabiri umurongo wa gatandatu Yayiri yajyanywe ari imbohe n'abandi banyaganywe i Yerusalemu na Yekoniya umwami w'Abayuda ubwo yanyagwaga na Nebukadinezari umwami w'i Babuloni
twakire ijambo ry'Imana. Amen. Esteri yajyanywe mu gihugu cy'abanyamahanga ari imfubyi nk'uko natwe turi kuri iyi si nk'abashyitsi. Hari nayo mpamvu mubona nyine twihuriraho n'ibibazo byinshi. Tuyiruhiramo. Haleluya. Amen. Kubera gusenga yaje kuba umwamikazi. Amen. Ukomeze kose nibyo waba uri guhora nabyo byose. Uyu munsi Imana yantumiye kukubwira ngo humura. Nimuhumure. Izi ubukene bwanyu n'ibindi mubona bibaruhije byose. Ari amanota, ari minervare, ari abarimu bakanira. Nasomye Bibiliya irambwira ngo ku musaraba Yesu yarangije byose. Amen. Ikindi kandi Zaburi ya 24 umurongo wa mbere ivuga ko isi n'ibiyuzuye ari iby'Imana, natwe tukaba b'Imana. Mu yandi magambo, ibyuzuye isi byose ni ibyacu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Reka dusome muri Zaburi ya 37 umurongo wa 4 kugeza kwa 7 ndetse n'umubwiriza 9 umurongo wa 10. Amen. Amen. Muri Zaburi bavugamo ibyo kugira imigambi. Ibyo mukora byose mujye mugira ubwenge, mwige, musobanuze aho bishoboka muri Amanayite. Sibyo? Ejo mutazaseba. Haleluya. Amen. Naho mumubwiriza, namwe murumva iryo zina, aravuga ngo umurimo werekeje amaboko uwukorana umwete. Turi abanyeshuri, ibyifuzo byacu tubiture Imana maze dusoze iyi gahunda y'amanywa. Mbega urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'iki? Yewe gisubi, gisubizo we. Karame papa. Gira hene umubwire mwana wa. Uyu munsi ni kuwa gatanu. Yego papa. Mu nama ya paruwasi nayoboye batusabye ko ku cumweru twazatangaza ko abanyeshuri muzatangira kuwa mbere. Hari ikibazo gihari se papa? Oya, nta kibazo gihari. Ahubwo baje amaze iminsi mu masengesho. Nyibutse igihembwe gishize wagize amanota angahe? Nagize icya kabiri da 58. 58? Umva hagije, si iyo urebye uko abandi mwiganaga batsindaga? Si cyane, ariko nyine ndanyuzwe. None se amasomo utsindwa si yo bibaga byatewe n'iki? Papa, rwose hari abarimu bagorana. Umuntu avuze ko badakizwa ntiyababeshye pe. Ntamwe namba bakugirira. None se ukoraga iki ngo ubutaha uzatsinde? Muri amasengesho y'abanyeshuri twagize icyumweru gishize, twahanye ibyifuzo byo kubasengera. Tuvuga ko kandi natwe twiminjiramo agafu. Ibyo byiza rwose, ndumva ari byiza pe. Ejo nasengera uwo murimo w'Imana yaduhaye kugira ngo itubashishe kuragira intama zayo nizitere imigeri tubashe kubyihanganira. Ariko nsanzwe mbikora papa. Bibiliya iravuga ngo wasengaga rimwe unasenge kabiri ibihe biragoye. Suko nakekaga ko utabikoraga. Ndekera ngo urusheho kubizirikana. Nama nakoresheje yananije. None hamagara mama wawe asi dusenge tuje kuruhuka. Ma, mama. Ndakumva mwana wa. Ngwino dusenge. Yego naje. Numvaga muvuga ibyo gusubira ku ishuri. Nibyo rwose. Nzirwa nkora raporo. Hanyuma ku cumweru zaje gutanga igaburo ry'iri nyarubande. Kandi umwana agomba kuzararagiye. Bisigaye rero ni byawe. Igo rwose papa gisubi. Gisubi, noneho dutera agakorasi. Mama, uyu munsi ni wowe pe. Wowe duterera. Njyewe se. Njye ntacyo yitwaye da. Aho nta kibazo reka nkatera. Mananduburira amaso yanjye ku misozi, mbegutabarwa kwanjye kwava he mubimbwire. Mubimbwire kuwiteka niho guturuka, ku Mana yaremye ijuru n'isi. Yego, ku Mana yanjye. None se ko mutamfasha kuririmba indirimbo ntabwo muyizi. Gisubi, wantegereje umwanya se? None se ubundi wari utsindijwe n'iki kandi? Sha, nashakaga agapapuro nanditseho ibyo waherutse kumanurira. Wakabonye? Ni ibiki se mbwira? Umva nakabonye. Sana nisomere. Akira, ariko nabyanditse nabi kubera ko hatabonaga neza.
Katurewe Mugire ubwenge kuko ni murangara Satani ahanditse ngo iki se ahanditse azabiba azabiba umugisha nabahaye musengane iki musengane umwete umwete rega niwe wabyanditse kandi mwirinde abashaka kubashuka ariko munezi wagiye wandika neza koko irugano byanditse bwije ntago wabonaga ibindi ndabona bitagaragara neza umva byihorera ibi birahagije ahubwo nashaka ko tujya inama inama se ntiyanditsemo ntugusengana umwete ubwo se ni ukongera inshuro twiyirizaga umva noneho tugiye kugabana iminsi y'icyumweru twirenzamo umwe umva nge ndafata uwa mbere n'uwa gatanu nibutse ikindi nanjye nibutse ikindi kintu sha oya nawe ukunda ubuhanuzi aha ndakurusha se oya ni abana dusengana ku wa gatandatu kandi sinakwitandukanya nabo rwose uzajya usenga ku wa gatatu wenyine no ku wa gatandatu muri kumwe gahunda ni iyo reka njye kwitegura ahubwo ugira urugendo rwiza njye ni hafi ndagenda mu gitondo niba utari burare ugiye se waje kumperekeza cyane ari kuza ariko ntibyanyorohera hari umuntu uzatuguriza amafaranga ndabona agiye kuyazana Niko Yisuvi Karamemega Ko ndi kubona turi kwiga ibintu bikomeye nkambo utabyitayeho bite Ngo nabyitayeho Ndabona na gusa utabyitayeho Mu buhe buryo subona nzi ibishuri se Yego ntuse ibishuri ariko iyo turi kwiga usanga uri kwisomera Bibiliya ugasanga mbese ibintu byose ntacyo witaho pe Nawe umukristo se ntuzi ijambo ry'Imana icyo rimaze Ijambo ry'Imana ari zinaryitaho ariko yo mbona ukabya pe Izina rya Yesu Kristo Ushaka kunkurura intege nke? Umva tuza nkubwire. Iki? Uzikuru umunyeshuri? Ndabiyowe wese. Kandi kwiga n'umugisha w'Uwiteka ibyo urabizi? None se ushaka kugira ngo ntabishimire Imana mbe nk'umwana w'ingayi? Ahubwo we nakumvise uruho kwirindwa rwose. None se gushima Imana gukora ibintu nabi? Gute? Erega wibuke ko ijambo ry'Imana rivuga ngo udakora ntakarye. Ubwo rero utiga ntakwiye no gutsinda. Nyamara ushatse wahindura ingendo. Mu izina rya Yesu urumva ibintu nyaturiraho. Ibyo nyifurije Imana igukubire karindwi. Ukwikura kumese ko nushaka kunyumve. Nkumva ibiki? Ibi mbikubwiye nk'umuntu usengana rega, tukigana kandi nkitegereza n'imibereho yawe. Miga uzi n'ikindi. Iki se ka? Burya koko umwanzi ntakuba kure. Sinari nkuzi none ndakumenye. Yewe iwacu banyise migambi kandi ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo ninikoreze urugendo rwanjye Uwiteka niko imigambi yanjye izakomera. Umva Miga. Nanjye banyise igisubizo kandi ibisubizo biva mu gusenga tuzareba iherezo rya buri wese nta kibazo reka dusome muri Matayo igice cya 26 umurongo wa 41 mube maso musenge mutajya mu moshya umutima ni wukunze ariko umubiri ufite intege nke amen Ijambo ry'Imana ritubwiye ko tugomba gusenga cyane. Ngo umutima urakunze ariko umubiri ufite intege nke. Abanyamubiri batinya kwiyiriza. Kandi namwe muzi benshi dukorana umurimo bavuga ngo turakabye. Abo tugomba kubirinda. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Biragoye cyane. Ariko ijambo ry'Imana rivuga ko uwihangana akageza ku meruka. Ari uzakizwa. Amen. Nubwo turi no mu gihe cy'ibizamini. Reka dusengere kwihangana kugeza kumeruka. Mukanziza natuyoborere. Twubaha Imana dusenga. Mana nziza uzabane natwe uduhe imbaraga zo kurushaho gusenga. Mwami uduhe kurushaho kuba abanyamwuka abashaka kuduca intege data myiza abo ngabo turabanganye mu izina rya Yesu Kristo ubasange n'abanyamubiri ubahindure data myiza uduha amanota muri ibi bizamini kuko data myiza waravuze ngo ntago tuzabimirizo niyo mpamvu data myiza tukwinyize ngo uzaduha amanota meza abatwanga data myiza bakorwe mu isoni mu izina rya Yesu Kristo amen amakuru y'iminsi igisubizo we
Ni meza mesha. Uyu munsi watwigishije turishima pe. Eh, rega ni Imana ikomeza kudushoboza. Ariko rero, maze iminsi nkwitegereza nkabona urushaho kunanuka pe. Oh yes. Kandi nkabona nta murara ufite usa n'umuntu uhangayitse. Niko, ubundi ufite iki kibazo. Ariko mesha. Yego. Ntuzi ko Satani yamanukiye isi afite umujinya mwinshi. Ibyo ndabizi pe. Ariko se. Yaje kunanura abantu. Cyangwa ababizi bose niko bananutse. Abo ni abanyamubiri batazi gusenga. Reka da. Hey, ubu turi mu gihe cyo gukoresha uburyo bwose bwo gusenga. Ah, gari wowe ndakuzi. Ubu se none usenga kangahe mu cyumweru? Kwa mbere nsengera umuryango wacu n'umurimo wa papa. Uzi ko sari pasiteri? Yego. Kwa gatatu hari umwana twahanye gahunda yo gusengera abanyeshuri bose cyane cyane abakizwa ngo bagume mu buntu bw'Imana. Yego. Kwa gatandatu ho nyobora ya groupe dusengera igihugu n'ibindi. Ubwo iminsi yose ukayiriza cyane rwose nubwo umubiri ufite intege nke ndihangana. Sharika nkubwire rero gusenga si bibi. Ariko kutarya iyo minsi uriyica pe no mu gihe cy'ibizamini koko. Ubwo se ugiye kumbera nka migambi nawe kandi Imana izabahana. Imana sizaduhana gute? Ariko uzi ko numvisha umuntu wagiye gusenga iminsi icumi nuko agwayo. Ariko meshanye rwose nise ubwo ngubu niyizize. Nawe rero umva nkubwire ukize ikibazo wawe wizize. Ibyo uwo muntu tubireke. Tubireke rwose. Imana ivuga ko tutagomba kugira uwo ducira urubanza. Ubwo rero nanjye ni mundeke. Umva cyakora mu myaka yose tumaranye ndi kugenda mbamenya buke buke. Yego kutumenya we. Ndumva nkubwire rero ishuri ryo muri kigeri rahenze. Ushaka wasuzuma ugakora ugahindura imikorere rwose. Umwaka utaha ni ibizami bya leta. Ndabiwe wese. Kandi tugomba gushyiramo imbaraga ku buryo bwose tukazatsinda neza. None se tureke gusenga. Nge ntabwo mvuze ngo tureke gusenga. None. Kuko gusenga si ukwiriza ubusa gusa. Ahubwo Imana nkubwire ntireba kwibabaza kwacu. Ireba gukiranuka tuyisengana no kuba ibyo dusaba tubikwiriye. Rekeraho nakumvise. Sigarana inama zawe rwose. Ubwo ni ubuhenebere n'intege nke zabo mu minsi y'imperuka. Yego mu minsi y'imperuka we. Gusa ngereka nkubwire ugende amahoro pe. Ariko imigani buke 29 umurongo wa mbere haravuga ngo uhugurwa kenshi agashinga ijosi azavunagurika atunguwe. Gisubi. Karame mama. Mva hano nkubaze mwana wa. Nibiki se mama? Bimeze gute siyo ku ishuri ko waje mbere? Ibizamini twarabirangije ariko mama. Karame mwana wa. Numva naratsinzwe. Niba ari amasengesho menshi sinzi. Ngo waratsinzwe? Ubu naje gusengera abarimu ngo bazakosore neza. Eka da. Icyakora hari n'abandi banyeshuri batuyobora numva nshaka gusengera rwose. None se gisubiza mwana wanjye. Ndakumva mama. Kuba nanutse habaye iki ntabwo bakibagaburira? Ahubwo se simbona turi kimwe. Mama nawe warananutse cyane ahubwo sinzi uko byagenze. Aha, ntuzi uko byaje kugenda rero. Byagenze bite mama? So bahise bamwimurira ku yindi paruwase. N'ubu niho yaraye nicyo cyatumye utamubona. Yewe, nikure ariko nyine ni ukwihangana. Ikibazo rero si ukuba kure. Ni ikihe? Buriya mu itorero ryacu abakozi b'Imana ni babahemba. Nibyo se? Bahabwa ishimwe bitewe n'amaturo yinjiye. Burya se? Yego. Aho ari rero ni amaturo ahaboneka pe. Mana yanjye. Wagerekaho n'amatika akoresha byo bikaba umwihariko. Uzi ko ariyo mpamvu. Nashatse isukari ndayibura ngira ngo ni ugushira. Naho nuko bimeze. Niko bimeze mwana ba. Nuko bimenyera. Ubu dufite n'umwenda muri banki. Nk'umwenda? Yego mwana wa. Mwawukoresheje iki se we? Aha. Wabonaga tukurihira se ukagira ngo avahe. Hari ibyo ababyeyi batabwira abana kubera bakiri bato. Ndakumva mama. Reka tubere ko udahangayika. Ese ufite iyihe gahunda ubu ngubu? Mama, navuye ku ishuri niyemeje gusenga iminsi itatu kandi rwose sinabeshya Imana. Yoo, ni byiza mwana wanjye. Ubwo nyine ndajya gusenga nk'uko nabiyisezeranyije. Bibiliya iravuga ngo ntuzabeshye. Kubeshya Imana byo byaba amahano.
Reka nitegure ngende ubwo tuzabonana mvuye yo. Nta kibazo mwana wanjye. Ariko nyine ni ugushaka ikizandamira. Ntacyo nzagerageza kugishaka. Ndagiye ariko nyine icyo mvuze wacyumvishe mama. Nakumvise mwana wa. Reka ko nawe wanyumvise. Sha mukanzi ndakumva si meza habe na gato rwose umva nasanze ubukene bwarateye mbese ibyanjye sinzi uko bizamera mu minsi iri imbere barabibye se cyangwa harya papa wawe si pasteur sha mukanzi sinzi uko nabivuga ngo ubyumve mbwira ndakumva nasanze papa baramwimuriye mu yindi paruwasi kandi ngaho hantu nyine nta kintu gifatika babona rwose. Aha, kandi koko numvise ngo abakozi b'Imana bahembwa bitewe n'amaturo y'abakristo. Niko biba bimeze. Niyo mpamvu mbona abo mu mujyi badashaka kuhava. N'abo bimuye mbona bahita bahindura idini. Aha, mukanzi ibyo tubereke tutabicumuriramo. None se iki cyumweru mwakoze iki? Nyine urabona amakrebi yagiye akina imikino itandukanye. Tureba filime. Gusa nyine nayo n'ikindi kintu kidasanzwe cyabaye. Mukanzi, kuki atari cyo wanyakirije? Urukundo rwawe na Rwanda rubonye. Aha, ko numvise ibyawe biri kugenda birushaho kuba bibise. Kandi n'undi nta n'inyungu bifitemo. Sha nyine urumva ejo haje abantu b'abaterankunga bashaka abanyeshuri bagufasha. Waranyandikishije se? Nanjye ntibamfashe nanswe wowe utaruhari. Byagenze gute se mukanzi? Kwikunca mu ijambo. Ngakomeza umbwire. Nyine urumva bashakaga abantu bagize amanota guhera kuri 60 muhembwe 2 bishize. Kandi nanjye ubwanjye ntayo nagize pe. Ubwo se niba barashakaga bo gufasha kandi ari twe tutishoboye, ubwo nyine baratashye babuze abo bafasha. Ubwo ngo ibintu bigiye ibindi biri. Migambi na Meshaki bazafashwa. Ke? Numvise ngo bashobora no kuzabarihira kaminuza. Migambi? Meshaki cyane rwose. Baturushaga gusenga se. Ariko mana ibi bizageza ryari koko? Nanjye mbyibaza. Mwami Yesu Kristo, ubu koko watabaye itorero ryawe k'isi iri kuturushya cyane. Gisubi bibaye iki? Gisubizo. Miga ndakumva ireka gisubiza aribagiranye aribagiranye byo dore ibihembwe biri byose birashize nokuri uyu mwaka arahutakaje pe ugira ngo nayo gusa wenyine se nubona amabona mukanze yase ko basibiye eh kandi ubikwe ko bari nk'uduti tw'inkubirane yewe wagize ngo hari uko ntagize namugiriye inama nk'umuyobozi anyita umunyamuri none ndeberesha ukuntu yari umuhanga mu wa kane wahora n'iki Ubusi umushinga waje ni wari kumufasha mu gihe ababyeyi babuze ubushobozi. Bari kumufasha nyine. Uyu ni umugisha Satani yamunyaze pe. Ni ukuri. Bavugaga amasengesho yo kwiriza ubusa gusa nk'aho Imana itumva abantu bari. Njye numva n'ibintu bituma yiza ubusa bisanzwe. Gute? Abakiriya biza gusa bari mu kaga gakomeye. Reba nk'igihe cya Esiteri. Ba Shaduraka. Ba Daniyeli. Bose bije bari mu kaga gakomeye. Cyane. Naho ngo bari gusengera abanyeshuri abarimu imiryango igihugu aha nzambarirwa da Satani we yihinduye nka marayika w'umucyo biragaragara yoba nawe yahereye mu gihe cya Adamu na Eva kugeza n'uyu munsi ubwo se urumva z'amahera angana iki birumvikana amahera ya Satani ni menshi icyabaje rero ni uko ibyiko rwinshi cyane cyane rw'abanyeshuri yego yumva nka gisubizo ariko rero abazajya bahugurwa bakangana akazi kabo cyane bazajya babishima babonye ingaruka zabyo none wabakorera iki kindi reka ntacyo ariko nungutse igitekerezo yego nubwo ari abayobozi usanga batayana nabo bashinzwe tuzashyira igihe twigisha abantu gusenga tugomba gushyiraho igihe kuri wa gatandatu ntituzasenga se gahunda y'amasengesho irahari ntibihari rero reka tuzatangira icyo gihe yewe icyo gitekerezo ni inyamibwa tujye tubitegura O
abandi bana amasomo bayageze kure nanjye meze mu rungabangabo. Mana yanjye koko wampoye iki? Umoye iki rwose? Dore amaganya ndayarusha Yeremiya. Ubu se ko yavuze ngo Mana waranshutse nemera gushukika, njye mvuga iki? Mvuga iki koko Mana? Mwaramutse. Mwaramutseho, komeza mu rugo. Gisubi mbese ni wowe urimo? Ninjye, ni amahoro se kama. Pasiteri yagiye mu mahugurwa. Mama wawe se? Ejo yitabye kuri banki batwandikiye. Reka da. Yavugaga ko nava yaraca kwa mukuru we none ntiyarayaje. Dore ntiwasubiye kwiga? Ejo bundi mwimutse mutanyishyuye. Gisubi, ubu ntimugiye kwanduranya? Nyaboneka rwose vuga gahoro. Si umutungo wanjye naruye se? Mana yanjye. Oya nimunyishyure banki itarateza utwanya. Njye ko numva bindenze, waretse se ukaza kuza ababyeyi bose bahari. Ok, n'ubundi ntawamurenganyije. Urakoze cyane rwose kama. Ndakoze. Yego kama. Ndaba mbyemera. None se ko wajya kunyura kuri butike ugiye gusenga, akubwira ngo nsengere ku kimwimutse utaje no kunsezeraho sha Gisubi. Mumbabarire byanciyeho. Ariko uremera ko ari ikosa wakoze kandi rikomeye. Yego nasabye imbabazi rwose kandi usabye arahabwa. Ni ukuri uwo muri ba bandi, naho ubundi kuko izo mbabazi zose nkuhaye wari kumana kabizo kwita manya kwa jenera Yesu. Ibyo byo urabizi sinabikora rwose. Urabizi ko ntabikora kama. Nanjye ryarayinshitse nako nari mvangiwe. No kuvangirwa uzi ko bibaho se, ukwiriye gukizwa. Ujye unsengera nzaze. Aha. Uzi ko nibyo wasengeye byungutse. Amen. Ahubwo uzaze gusugungira ku musaruro w'amasengesho wasenze. Nzaze. Nimuvuga ko kudashima ari ikosa rikomeye pe. Kandi niba naratinze umbabarire. Sinzi niba waratinze, ariko niba wumva ari ikosa ndakubabariye. Nakubabarinkisha make, none nawe urambabariye ko natinze gushima. Ni ukubabarirana. Niba utandyajya rero, reka duhoberane nyine nk'ababariranye. Nibyo se nabyo birimo? Yego, ubwo si ni ukuvuga ko utarabibonaho? Aha. Uzajya abantu baburanira urebe. Njya mbyumva, ariko ibyo tuvuze ntibyari urubanza. Gisubi, nanjye simvuze ko ari urubanza. Urabona nsezeraho, reka nta kibazo. Urahame imisaya bya bindi bya giporoso nigendere. Nta kibazo. Hobe. Kama kuri kunyegera cyane. Toka. Kama niba ari ibi byawe taha. Yesu umwami. Misubaye. Uzi ko wacumuza umuntu. Mvira ugende kama. Aha, sinakeka ko biri kubaza kagageni. Kukireba gusa. Reka ngende ariko nemeye kiro. Yewe genda n'ubundi mvira. Kangende. Ariko uzibuke kuza kuri wa musogongero wawe. Yewe. Icyo narindiriye ndikukibona. Abandi bana bari kwiga, naho njye ndi kwandavurira hano. Buriya si ibyo Migambi na Meshaki bambwiraga nibyo byari bikwiye? Ubundi se niba byari by'ubu nabikora hiki yewe? Icyanyihera umugabo simbure byose. Kamari nawe aranshukisha ibintu bye yewe. Use koko mbaye wande. Ubu koko Satani aranza akomeje ubushukanyi bwe. Ubu ndiho ntayerekwa, ntahishurirwa Mana yanjye. Mana wanjye ngiye ko nenda guhirima, kandi ko nimpirima ndahirimira kwa Kamari. Mana nguhaye iminsi itatu, waba utaramenyesha ibyawe ukampeba. Mana ndakwinginze mbwira ibanga ryo gusenga. Muri uyu mukino ibanga ryo gusenga mwumvisemo Ikuzo Beramirayisa wakinnye yitwa Gisubizo, Nayeba Lewini wakinnye ari nyina wa Gisubizo, Niyonzima Michel wakinnye ari se wa Gisubizo, Mucyo Kevin wakinnye yitwa Rwibutso, Gatete Karim Clovis wakinnye yitwa Kamari, Uwera Marianne wakinnye yitwa Munezero, Gikundiro Priska wakinnye yitwa Mukanziza, Masengesho Ruben wakinnye yitwa Migambi, na Niyitegeka Jean d'Amour wakinnye yitwa Meshaki.
Uyu mukino mwawuteguriwe na Iriba Performing Arts, itsinda ry'abanyamakuru ba Radio Salus rikinikinamico. Ukaba waranditswe na Nzamurambaho Ildefonse, unononsorwa na Iriba Performing Arts, ukaba warayobowe na Eric Rugerinyange. Ufite igitekerezo ushaka kutugezaho, watwandikira ku mbuga nkoranyambaga za Radio Salus arizo Facebook, ushaka Radio Salus Rwanda, kuri Instagram ugashaka Radio Salus Official, cyangwa ukanyura kuri nimero ya WhatsApp 0726 036 34 33. Naho ubutaha